Nyagasana ravuze ati ninge mukiza umuryango wanje nibanyiyambaza mu makuba yariyo yose nzabumva maze nzababera umutegetsi iteka ryose ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu Urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe Bakristu bavandimwe twateraniye hano kugira ngo twiriranwe na Yesu mu mudugudu wa Yesu mudugudu wande wa Yesu twavuye muri byinshi tuva ku isoko kugira ngo tuze ku isoko icyazana ngo bibomesha twazanye tubicyure byuzuye kandi dufashe kuguma muri Yesu hari indirimbo tujya turirimba niba uri muri Yesu neza gumamo rayuka Niba muririmbye uri muri Yesu neza gumamo mu Kristo niba uri muri Yesu neza agira gute gumamo kugira ngo ibyiza Yesu yaje tuzanye bitazagucika bigatuma ubura ubugingo bw'iteka mwese ronda bifuriza kwigumira mu mudugudu wa Yesu igitekerezo cy'ingenzi twagendeho uyu munsi gisanga kwa Yeremiya mutwe wa 7 umurongo wa 23 kugira kwa 27 nimwumve ijwi ryanjye nzababera Imana namwe muzambera umuryango mukurikize neza inzira mberetse bityo muzahirwa muzagira gute muzagira gute ari utifuza guhirwa ndaza kubabwira ibanga rimwe ibanga rimwe gishobora gutuma buriwe uko bwije nuko bukeye witekerezaho kugira ngo uharanire cyazatuma ugira gute uhirwa Muramuraza kumbaza ngo icyo ni ikihe ndaza kukibabwira ariko buri wese gitekerezeho kandi kizatume ahirwa kandi abone ibyishimo bikomoka ku mwami wacu Yesu Kristo abantu bose baratangara icyakora bamwe muri bo baravuga bati Belizebuli mutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi naho abandi bamusaba ikimenyetso kibe mu ijuru bamwiriza Yesu amenya ibyo batekereza arababwira ati ingoma yose ibyaye mbahari irarimbuka n'amazi yayo yose akagwirirana niba rero se kibe n'ibyaye mbahari ingoma yayo izakomera ite ko muvuga ngo roho mbi zirukanisha Belizebuli niba Belizebuli nirukanisha roho mbi abana banyu bo bazirukanisha nde nibo rero bazababera abacamanza ariko niba ari urutoki rw'Imana nirukanisha roho mbi nuko ingoma y'Imana yabagezemo iyo umuntu w'umunyamaboko kandi ufite intwaro arinze urugo rwe ibye biba amahoro ariko iyo haje umurusha amaboko akamutsinda akamwamura intwaro yari yirindiye amunyaga inze akabigaba utari kumwe nanjye abandwanya n'utarunda hamwe nanjye abanyanyagiza
Io mi vanti di nonno. Sa come sanno anche curi e su, cupari con salute, con ava Cristo tu anche curi e su, cupari con salute, sa come sanno. Bizera kugira bavandimwe utari kumwe nanjye abagira gute abandwanya n'utarunda hamwe nanjye abanyanyagize ubwo icyo dusabwa kuri uyu munsi turasabwa kuba kumwe nande na Yesu umudugudu wande wa Yesu hanyuma tukarunda hamwe nande na Yesu kugira ngo tutanyanyagize Kristo yeza kuzuki. Amasomo y'uyu munsi turi mu gihe cy'igisibo tugana munsi mukuru wa Pasika twaje hano kugira ngo twiranwe na Yesu maze Yesu abashe gukora wiki ibuye abashe gukora wiki hari byinshi biducikamira hari byinshi byatujyanye mu mva hari abantu benshi badushyinguye turi bazima yego ariko Yesu umukunzi wacu yaje kugira ngo avane wiki ibuye Yesu ati nimukure wiki ibuye ushobora kuba wiyizi kunuka bamaze gatatu mumva ego ushobora kuba abantu bakuzi kunuka ariko Yesu ahindura byanze kugira gute ahindura byanze kugira gute ndagira ngo uyu munsi nabwiye ko mbabwira akantu kamwe gusa katagira kakagahe akakabishye maze muze kunyemerera tuze gusoza iri sengesho ryacu dupfukanye imbere y'ubwiza bw'Imana Icyubahiro ni cyande badiye. Icyubahiro ni cyande. Ngiye kubabwira abagabo babiri. Abagabo bangahe? Abagabo babiri bagize gutya batembera mu ishyamba. Ishyamba ry'inzitane kandi nyamara bari bizeye imbaraga z'iki? Imbaraga zabo. Bazo uti byagenze gutya. Umutambaza se. Bagiye mu ishyamba bagenda bizeye imbaraga rwose ari bigabo by'ibihambavu by'ibinyamaswa. Nta kintu byatinyaga nuko bigeze mu ishyamba biza kubona inyamaswa y'inkazi nta kindi bari gukora ntibashoboraga kwiruka nuko bavuga ati reka tugume hamwe turebe uko twarwanyira ya nyamaswa inyamaswa irabegera iranabitegereza irangije ifata umwe iramwica undi irangije iramushorera ati genda we ntabwo umushaka Kristo yeza kuzwi Wa undi nyamaswa yaramushoreye mwiru iramwirukankana aragenda imurenze ishyamba arataha. Wa undi inyamaswa yamaze kumwica yamaze kugeza wa undi nyuma y'ishyamba irangije iragaruka iza kumurya. Ariko iyo nyamaswa ntiyaryaga amagufa yaryaga inyama gusa. Urumva mu Kinyarwanda cy'ubu ngubu wavuga ngo ntago yikoragaho. Sikaba mujya mvugara umuntu ntiyikoraho nyine kubera ko akaze kubera ko agaragara neza kubera ko yumva hari ukuntu ameze kurusha abandi mujya mubibonara ugasanga umuntu niyikoraho ugasanga umuntu agenda nyine wa wundi bita ngo ni nzira kondo harimo abantu bita ngo ni banzira kondo akagenda imvura yaguye akajya agenda ameze gutya kugira ngo nyine akonde kataza kumukara akandura ariko ye nuko wa mugabo rero inyamaswa yari yashyize inyuma y'ishyamba nyine ikamujyana ati genda we singushaka yaje kugaruka kugira ngo aze kumenya uko byagenze Kristo yeza kuzwe nuko arangize ariko ubwo nubwo inyamaswa byagaga ko yamwishe ariko ntago yari yamwishe yaraguye igihumura ariko atagomba kuva aho ngaho byaje kugeraho rero aza kugarura akenge aza gufata agakaramu yandika ku gapapuro Kristo yeza kuzwi aza gufata agakaramu yandika ku gapapuro nuko ya nyamaswa yari yagiye hahandi igarutse isanga wa munara cyari makuka ashaka no gucika biranga irangije iramwica noneho ijya yamurya iry'inyama gusa amagufa asigara aho ngaho
wa muntu rero bukeye aza kugira amatsiko yo kumenya uko byagenze nuko araza agera hahandi nyamaswa yabasanze arangira asangana utugufa gusa turaho ngaho ariko arebye ku ruhande areba no mu myenda wa mugabo yari yambaye aza gusanga amagapapuro kanditseho wakibaza uti hari handitseho ngo iki hari handitseho amagambo abiri tangi interuro ebyiri niko navuga interuro ya mbere yaragiraga iti uku nguku ubona mezuku nawe ni kuzamera twari utugufu twari iki twari utugufa turunza aho ngaho nyine ukubona mezuku nawe ni kuzagira gute nawe ejo ni kuzamera indi interuro ikagira iti uko nguku meze nanjye niko nari meze niko nari meze ntaramera gutya Kristo yeza kuzwe Kristo yeza kuzwe ukumeze uko nguko nanjye niko nari meze ntaramera gutya yego uko nguko meze uko nguko nawe ejo niko zagira gute niko zamera Kristo yeza kuzwe iyo umuntu amaze gupfa bakamushyingura uramutse ugiye nyuma y'icyumweru wasanga hari iki cyangwa nyuma y'ukwezi wasanga iki zanyama wazibona wasanga mutugufa turimo twonyine gusa uko rero uwo muntu bashize mumva meze akamara ukwezi nawe niko uzagera gute niko uzamera kandi uko nguko umeze gutyo nawe niko yaragize gute yarameze neza yari kibonji yego yari n'umuririmbyi mwiza kukurusha naririmba neza nitangira imana ariko uko nguko ameze inyama zamaze kuvaho nawe niko uzagera gute niko uzamera ngaho tekereza nurangiza uzongera kujya ugenda wirata icyubahiro ni iki icyubahiro ni iki nubwo wanagenda wenda ukanarokoka kubera iki kubera imana yuzirikana ko ejo nawe uzagenda gutyo bakagushyingura yego harakaririmo nkunze gutega amatwi nkagatekerezaho cyane iki watanze mwana wa dambo cyatumye uri bigezaho menya kwa roho ntuwagiriwe ngaho nawe ujye ushima umwami ngaho nawe ujye ushima umwami niki mwana wa ndabo cyatumye uri abigezaho menya kwa roho ntuwagiriwe ngaho nawe ujye ushima umwami ibitero sinshatse kubiririmba abasore beza baragiye ariko njyewe ngira gute ndasigara abakobwa beza b'ibishongoro baragiye wowe ugira gute urasigara abagabo beza baragiye wowe ugira gute urasigara abagore beza baragiye wowe ugira gute urasigara abapadiri beza baragiye njyewe kiburabwenge ndasigara ariko mana nicyo watanze nicyo watanze maze iminsi ndeba ku mbuga nkoranyambaga mwabagore mwe mwa mutwite mujye mwirinda kwifotora ngo mushyire amafoto ku mastatus n'ahandi uba wizeye iki uba wizeye iki wagize ngo abantu benshi bishimira ko washinze urugo barabyishimira bishimira ko washinze urugo warangiza ugasama barabyishimira nawe rero ngo uri kwamamaza ngo ndatwite ngo ngiye kubyara ugenda hari uwo mperutse kubona ku mbuga rwose yishimye yamuhaye urugo rwiza agenda amamodoka byaratunganye nari hafi kubyara ibyakurikiyeho murabizi umugabo ntimwahorana kandi ntiyanakurinda baje kumusanga mu rugo wa mugore baramwica ataranabyara abagizi ba nabi bagira gute baramwica ntabwo bishimiraga ko yatwise ntabwo bishimiraga ko igihe kizagera akabyara umwana
nuko baramushyingura. Hari gihe rero bishaka kutubaho ari natwe twizize, yego asanga bishongoye wirase nyine nda nyine barayishumura ugende uyigaragaza urayishumurira se abuyishumurira turi kwisi. Kandi mujye muzirikana isi igiye kukubaga nta kinyishyiramo, nta kinyanamba yiri gushyiramo, irakubaga rwose nta n'ikinyishyizemo. Ukumeze uko nguko nanjye niko nari meze, yego uku nguko umeze uko nguko mbona nawe ejo ntikuzagira gute nikuzamera. Bora ronge bijya binancanga cyane. Hariya nyanekereza ubugome bwa kwisi nkibaza abantu icyo mumaze. Ukabona umuntu yimere neza ukajya gushaka ibitwaro bya kirimbuzi kugira ngo umuroge cyangwa se kugira ngo umwice. Nimujya mubibonara ugasanga umuntu yimere neza yashinze urugo aratunga aratunganirwa, wowe byarivanze kandi nawe usenze Imana ejo byakivangura. Ntabwo byakivangura ariko feri ya mbere niyo kujya gushaka uburyo wagira mugenzi wawe nabi. Ukomeze uko nguko nawe ejo byagira gute, nawe ejo byakubaho bikagenda gutyo bigahinduka. Ejo ni ngutambuka ntwaye imodoka nka gutera ikiziba nawe ejo Imana yayiguha, ntabwo yayiguha. Reka mbabwire kuri isi ya Rurema nta kintu kidashoboka, yego. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana rwe ngo nimwubaha amategeko y'Imana Yesu nimumwimika Imana mukayimika muzagira gute, muzahirwa. Ibanga nta rindi nibyo kuzirikana ko uko uriya yabonye ameze nanjye niko nari meze, ariko nanjye uko meze nawe ejo nikuzagira gute nikuzamera. Icyubahiro kibi cyande kibi cy'Imana. Harombwiye nabi, harombwiye nabi. Ni ukuri pe, sinjye wabazanye aha ngaha uyu munsi, mwaje muje kwiherera. Mureke dusabe Yesu adukurireho iki, ibuye ry'ubwirasi. Yego ningira amahirwe Nyagasana akambye ubushaka digi kakagera iriya yajya navuga ngo shimwa Mana byibuze yajya navuga ngo shimwa. Ariko ndeke kwirata ku bantu babandi batameze nkanjye, sibyo? Yego ningira amahirwe Imana ikampa ibintu ngo uyu munsi shimire iki Imana, ariko nzirikane ko hari ababibuze. Niba nayibonye uyu munsi nanjye ejo nagira gute nabibura. Ndagira ngo kuba mwaza aha ngaha wenda mwari mwaje mufite umuvuduko muzi ko birangira kare, ariko Imana iba yateguye. Yego nta n'uwamenye igihe turi butahire, wasanga ari na saa kumi. Ariko uvuge ngo kuba naje uyu munsi nkiriranwa na Yesu uyu munsi nze uko naje ntaba ariko ngira gute, ntaba ariko ntaha, ntahe byibuze hari akantu niyunguyeho, ntahe nafashe icyemezo cyo kugarukira Imana, cyo kwanga ikibi, cyo gukora icyiza. Kuko ubu kanya ndahumeka, ejo bashobora kunzana intambi kandi mu kiriziya byarangiye. Iyo bazanye umurambo se ni mpamvu ko ubutambitse, ariko ubu ngubu waje uhagaze, kuba uhagaze ubu ngubu umve ko ari umugambi w'iki w'Imana. Kandi nyamara nta n'uwavuga ngo ni igikecuru ejo tuzazaranga mu kiriziya, nta wavuga ngo iyi saha Imana igeze waba uri akana waba uri umujene waba uri inkumi waba iki, iyo igihe kigeze birarangira. Yego nicyo rero nababwira uyu munsi, ibanga ni iryo ngiryo. Ahubwo dusabe Nyagasani kugira ngo atubeme kurusha iki ibiturimo. Yego niturangira tuvuge tuti Nyagasani ndagushimira ko wampaye kuba umuririmbyi kandi nkaririmbira Imana. Rega hari n'abaririmbira mu kabari bakaba bitegura kuzaririmbira kwa Satani, none se nk'abandi baririmba ngo zanirinde icupa n'undi muheha bazaririmbira hehe? Bazaririmba ibisingizo mu ijuru do. Ariko kuburirimbira Imana niba wumva ko arajya kubikora nabi, yego uvuga ati Nyagasani uyu munsi nungutse imbaraga ziva ku Mana. Amen, amen. Abungutse imbaraga uyu munsi muzamure hejuru, badi baririmbye mwungutse imbaraga muzamure hejuru. Dore abandi dore banze kuzamura ubwo byarivanze, wazamuye wazamuye hejuru nyirandu. Yewe nanjye ndazamuye da nungusa akabaraga. Imbaraga zo kuririmbira nde Imana. Mwe mwaje aha ngaha kuwa kane kugira ngo Yesu avaneho ibuye, twungutse imbaraga zo gukuraho iki ibuye rimwe twashyize kuri bagenzi bacu, babandi twaciriyeho iteka, babandi twamaze kwica, babandi tudaha agaciro, yego babandi twumva ko byarangiye.
tuvuga ati nyagasani kuraho iki ibuye nanye ndivane kubavandimwe banje niciye hariya ndivane kubavandimwe banje nanze kubabarira ntago bahari nyagasani ndababariye kandi nyagasani nanye nsabye iki imbabazi kuko uko bameze ubu ngubu nanye nabako uko meze nabo byahinduka bakabako mazi imvura yabigwa izuba ryabarirashe bashe kugira imbaraga zo kwitangira ingoma y'iki ingoma y'Imana harije umuntu yitaba Imana kururi ya munsi wa nyuma abantu bakabura n'icyo bavuga kandi no mujya mubikora hari abantu mujya guherekeza kwirimbi mukagenda budumu habe nakaririmba byibuze nakagandi nk'umunsi uzatoranya wawe Mana uzatubabarire hazazumuriro uvuye ababinabeza ukubala bazashira bwangu humusu ariko kugira n'indirimbo y'abakene uzabakiriye bapfuye twaremewe kuzajya mu ijuru niho twese tuzishimiteka arinde wapfuye mu maso y'abantu ari mu biserikaye bingana umusozi bya bindi bishashagirana ariko se niba nta bikorwa yari afite azajya hehe azajya he nawe ka gakene kari gatuye mu mudugudu wa Yesu kicwa n'inzara ariko akavuga ati Mana ni wowe mbeshejeho yego kibereye no mu kirago tukagashyingura mu karirimba ngo umunsi uzaturanya abaye Imana uza kandi kigendeye mu ijuru badi mwamahere Imana abashyira impundu di akawa mukungu batatu bwizina na Lazaro wahoze ari iki wahoze ari umukene uko hano ku isi byari bimeze bageze mu ijuru bigira gute birahinduka umwe ajya mu ijuru undi ajya hehe ibintu birahinduka rero waba ukize hano ku isi waba utunze waba ugize gute icyubahiro ni icyande ndagira ngo mbemeze nubwo naba ndi umunyabyaha nubwo waba uri umunyabyaha wizeye muheze Imana ugapfuka mugashyira amavi y'umubiri nayo mutima hasi Imana igira gute irakubabarira kandi bikazatuma ujya mu bugingo bw'iki ndagira ngo rero hanga twemere ko byose bishoboka byose bigize gute twicishe bugufiya tuze gusoza iri sengesho ryacu dusaba tunasabirana yego tugote nyagasani aho nangize nsenya nakoze byinshi bibi ngwino usa nasane maze nzagere mu bwami bwawe mwese rero mwajanga ndabifuriza guhirwa kandi guhirwa nyako ni ukuzabana n'Imana mu ngoma y'ijuru ubuziraherezo nicyo mbifuriza nyagasani azaduhe kugira iherezo ryiza tuzamusange twishimane nawe amwe n'abatagatifu bose nyagasani Yesu naba ni namwe Oh, yeah.
Haundi, haundi, okwi enji, atari wawe, atari wawe. Nyagasani Yesu Kristu turagushimira ubuzima duhaye no kwa buturindiye Nyagasani Yesu nta wundi wa kwiringirwa usibye wowe Gweretse ubuzima duhaye no kwa buturindiye Nyagasani tugushimira ariko tugusaba ngo uduhe imbaraga zo kwiringira muri byose Gweretse imiryango Nyagasani y'isi yose kugira ngo ikwiringire Gweretse umugabo n'umugore Nyagasani kugira ngo bahe gukundana kugira ngo bahe gutahiriza umugozi umwe Nyagasani uvanemo amakimbirane y'amoko yose w'ababyeyi kumvikana n'abana babo Nyagasani kandi uhindura ibyanze guhinduka mu miryango Tukweretse Nyagasani abihaye Imana kugira ngo bashyiremo icyanga cyo kugukorera Tukweretse urubyiruko Nyagasani kugira ngo urwize ibyawe urwirize ibyishimo bigukomokaho urwirize imbaraga zo kugukundana kugukorera Tukweretse abana bato Nyagasani baye gukurira muri wowe Tukweretse abacu barwaye Nyagasani bagire neza bakize mu izina ryawe Yesu hari abari mu bitaro Nyagasani tabara maze ubavure kandi ubagirire neza hari abarwaye indwara Nyagasani zananiranye z'amayobera Yesu uri muganga w'abaganga uhindura ibyanze guhinduka ngwino wigaragaze nk'Imana ndetse n'umukiza wacu Tweretse abihebye Nyagasani bahumurize Tweretse Nyagasani abageze mu zabukuru bahe gusazira muri wowe Tweretse Nyagasani abadafite icyanga cy'ubuzima Nyagasani baryohereze mu izina ryawe Tweretse Nyagasani ababuze urubyaro Tweretse ababuze urushako Nyagasani bagirire neza Tweretse abagize ibyago Nyagasani bahumurize babere umubyeyi babere byose Tweretse Nyagasani ababuze urushako baye gushaka Nyagasani cyangwa subahe kwakira gushaka kwawe Nyagasani tukweretse buri mwe wese uranga Tweretse Nyagasani abahora barwaragurika Nyagasani batazi impamvu cagagura Nyagasani kandi uhindura ibyanze guhinduka wagarika ibitero bya nyakibi Nyagasani kubaterwa uko bwije n'uko bukeye nta wundi wo kwiringirwa usibye wowe Nyagasani aka kanya tuvuganye imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo uvaneho ibuye Nyagasani tube bazima maze tugire imbaraga zo kugukorera Yesu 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 aho wanyuraga hose wagenda kugira neza aka kanya Nyagasani kuri uyu wa kane turakwishimiye kandi twemeye kukwakira mu buzima bwacu kugira ngo natwe twiture mu mudugudu wawe mu mudugudu wa Yesu turagushimiye Nyagasani kumvise isengesho ryacu turagushimiye kumvise isengesho rya buri wese uduhe imbaraga zo kugukorera no kwitangira ingoma yawe kuri iyi si urakoze Yesu kutwumvise kandi ukomeze ubane natwe urakoze Yesu byose birashoboka byose birashoboka Yo Yesu ndeze Yose birashoboka Yose birashoboka Yose birashoboka Yose Yose birashoboka Yose birashoboka Yo kuri Yesu byose birashoboka kandi nibyanjye birashoboka kandi nibyuriya birashoboka kandi Yesu hindura ibyanze guhinduka
Yesu turagushimiye ko abanye natwe uyu munsi. Yesu turagushimiye ko duhaye imbaraga zo kuguma muri wowe. Yesu abaranga bose bagukomeye amashyi ndetse baguhaye n'impundu. Kubera ko Yesu ushobora byose. Kubera ko Yesu yinjira ibyanze guhinduka. Yesu turinde buri wese kandi mwinjirishe umwe no guhinduka kugira ngo agutorere. Ibi bintu ni byiza yemwe nanjye ubwanjye birandenze. Ibi bintu ni byiza yemwe nanjye ubwanjye birandenze. Imana baragendana gusangira na y'imigambi n'ibigira uko bisa. Yundi yubashye Imana baragendana gupangana na y'imigambi n'ibigira uko bisa. Imana baragendana gupangana na y'imigambi n'ibigira uko bisa.